byakiriye neza njyewe naratunguwe nari nibaye nibyumva ariko mu by'ukuri byari imbaraga zituruka mu nahawe imbaraga na motivation n'ababyeyi ndetse n'ikigo cyanjye cyabimfashijemo nkanasenga nkaniha intego ko ni ibintu biba bigoye kwitegura ibizami nk'ibi ngibi ariko hamwe no gusenga byose birashoboka bajyaga bangira inama z'uko nakwitwara neza mu ishuri nkirinda agakungu kandi ngakomeza kwita ku masomo yanjye nta kibazo kindi nitaho cyo mu buzima busanzwe Dirike yatubwiye ko abana bagize amanota meza babaye indashyikirwa ibigo bazigaho babibahaye ubu rero ndanezerewe cyane ariko naniteguye no kongeraho akaba igihugu cyamugiriye icyizere nyine mu bafashe amanota mwiteguye ko ibigo bya nakoresheje ibanga ryo kwiga cyane nkabona n'umwanya wo kuruhuka uhagije nibyo byangejeje kuri uno mwanya bamfashije kunyishyurira amafaranga y'ishuri kubanzara ku kigo cyiza icyo kigo kiratwigisha kikajya kiduha n'umwanya wo kuruhuka uko nk'uko byagenze kugira ngo ngere kuri uno mwanya mu rugo ibyo nakeneraga byose barabimfashije bampaye umwanya uhagije wo gusubira mu masomo ibyo ndabibashimira cyane nagera no ku ishuri nkakorera ku ntego sintugira umwanya ntakaza ibyo byaramfashije cyane bituma ngira amahirwe yo kuza muri batanu ba mbere abana bandi inyuma bari kwiga nabagira inama yo gufata ikaye n'ikaramu bakiga kuko ari byo bizabageza ku mwanya bifuza kandi nimba bakeneye ikintu ku babyeyi bajye bakibasaba kuko ntacyo babima ku masoko uyu munsi ibyo kurya birahenze minerivari mutanga ntimuvuga muti bashobora kuzarenga umunsi umwanya wose ansabye wo gukora ikide nkamuha kandi nanjye ngaharanira kugira ngo umugaburire kare kugira ngo abone igihe cyo gusinzira n'igihe cyo kubyuka akora ikide mu gitondo yego mfite n'uguharanira ko nazongera guhabwa igihembo mu yandi mashuri ngiye kujyamo ngakomeza kandi kubikora mpaka amashuri yanjye nyashoje mama ntabwo bisanzwe kugira umwana wa kabiri mu gihugu murumva mu mezi gute ndumva nishimye cyane kuri uyu munsi kabiri yitwa Cyubahiro Hervin ni uwo ku kigo cyitwa Crystal Fountain Academy mu karere ka Kamonyi ashyikirizwa ibihembo bye Please, it's an hour to get away.
yitwa Christian School Limited cyo mu karere ka Musanze. Sandra yavugiye imbere ndetse n'ababyeyi be cyangwa abamuherekeje bafata ishimire cyane irashimishije amashuri yisumbuye yitwa Umutoni wa Sekenya yigaga kuri Fawe Girls School mu karere ka Gasabo ariko ntabwo yabashe kuza ubwo biratuma dukurikiza uwa kabiri yitwa Ihimbazwe Nicola Kevin yigaga kuri Senator Dan Musito Imbazwe ni ikora kazi yigaragaje na programu yose mu karere ka Nyamagabe. Masabe umuyobozi mukuru wa Leta adufashe gushimira ubundi umunyeshuri wabaye wa gatatu muri iki cyiciro yitwa Niyubahwe Uwacu Dominique yigaga Maranyundo Girls School mu karere ka Bugesera ariko nawe ntabwo abashe kugera ku munsi yitwa Ganza Rwabuhama Dani Mike Ecole de Science d'Imana mu karere ka Ruhango. Amashyi menshi kuri Ganza Rwabuhama Dani Mike niyo wabaye wa kane niwo muyobozi mukuru wa Leta. Wa gatanu yitwa Munyentwari Kevin yigaga Petit Seminaire Saint Jean Paul Gikongo mu karere ka Nyamagabe. Amashyi menshi cyane kuri Munyentwari Kevin Saint Jean Paul ya kabiri Gikongoro mu karere ka Nyamagabe. Ifoto y'urwibutso na Munyentwari Kevin ndetse n'umubyeyi we ni batanu batanu nk'uko twabivuze nibo tumaze gushimira ndetse n'ibi natugejeje ku musozo w'iki gikorwa.